Igitsina kizakundwe n'umugabo mu izina rya Yesu Kirisito. Ntazagire umunsi n'umwe agiharurukwa mu izina rya Yesu Kirisito wa Nazareti. Azahorana igikundiro imbere y'umugabo we mu izina rya, kandi azahora atonnye imbere y'umugabo we. Urakoze Mana, ndagushimye. Kandi Uwiteka Imana Nyiringabo azahora kugaragara Mana, azamutange ibendera ry'ubutsinzi, abe ryo rizaba Mana. Uzamubere byose nk'uko umubyeyi Bikira Mariya wamubereye byose, ibyo bizahora. Dufite ikibazo ubu ngubu, ntabwo ndajya kubibaza, ariko ndibona ndi kubitekereza. Dufite ikibazo cy'urubyiruko rutari kujya mu ngabo. Bashaka gucuruza Dubayi gusa bose. Noneho tukibaza, nitwubaka tugakora ibintu byose, intwari twagize mu gihe cyashize, abana b'abasore bahagurutse bakareka ubuzima bwabo bakaza kurinda igihugu cyabo, igihe kiri imbere ni bande dufite ko urubyiruko ruro ruratinya? Urubyiruko ruva ku ishuri akaba ari muri Range Rover na V8 ya papa n'iya mama ataruhiye, n'ubwanwa, he he man he. Urumva, ndavuga abacu. Ariko mwavuze ngo haleluya. Urumva, njyewe nasabaga basi niba ibyo ndi kwigisha bizagera kuri Perezida wa Repubulika, atubabarire abana bose b'Abanyarwanda tujye mu ngando na ba nyina na ba se twese, basi ingando ibe ya rusange. Ndabesha? Oya, nibiba ngombwa tuzishura, vraiment batwishyuze, ariko badutware hehe? Kuko biteye ubwoba. Icyampa bakadufasha tukabona ingabo. Mwese tuzakuraho ingabo zibyukira kuri Anisa Mpamba. Yes, urumva bizagenda gute? Kandi natwe ubwo turiho turubaka amazu ngo ni investment, turiho turubaka inganda zizarindwa na bande nta ngabo? Kubera iki? Bariho bararerwa kimama. Abana b'abahungu bari kurerwa kimama, mama's boy. Bariho bararerwa kimama. Urumva, en fait babuze amajipo, ariko mu by'ukuri ni ukuvuga ngo umwana afite complot na nyina. Yego, umwana wanjye naramukarabije avuka w'umuhungu, yego naramureze, ariko uriya mwana ndiho ndarera ni umugabo w'umuntu. Yesu ashimwe. None aka exemple gatoya natangiye, ntabwo nakamutoje, nabonye bije automatiquement, ndamubwira ujye ubikora gutya. Iyo ngeze mu rugo sinshobora gutwara isakoshi, umuhungu wanjye ahari agomba kuyitwara.